Nizere ko muramutse amahoro bakunzi ba Isegonda TV aho muri hagiye atandukanye mwe mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi aho mudahwema kubikurikirana wowe wakoze subscribe turaho gushinga cyane kandi naho utarayikora nyaboneka ariko ukabushishikajwe no kureba ibiganiro byacu bijye bitandukanye bitambuka ku Isegonda TV wowe nawe gerageza ukore subscribe ubundi uje dukora like share ndetse na comment ubundi tumana igiba hano umugisha kuri muri byose muba mukora cyane muri irusange tuje mu kiganiro Isegonda TV Sport cyo kuri uyu wa gatatu tariki 10 z'ukwezi kwa gatanu gicurasi 2023 muri irusange tuje kureba makuru abazamutse avugwa muri iki gitondo ariko reka nkubwire ngo wowe ushaka kugira ngo tuze tukwamamariza cyangwa se wowe ugira ngo tujye tukwamamariza nyaboneka gerageza uze cyangwa se wowe ushaka ukora uko ushoboye kose uzane tukwamamarize umukobwa buze umuranga aheze ku babyeyi niko bavuga mu mugani w'ikinyarwanda amagara 0785474133 cyangwa se 0783356585 ubundi bigende neza cyane tugende tukwamamariza cyangwa se uze ku kicyo cyacu aho dukora hano mu karere ka Burera ikirambo aha ngaha ikirambo rwose niho dukora mu isantere muri Together Stationery aho ngaho naho tuba tugufite byinshi cyane bijye bitandukanye tura kamera tugakora ama video ni byinshi tuba tugufite cyane wowe tugane hano muri Together Stationery ikirambo mu isantere tugufashe byinshi bijye bitandukanye cyangwa se unanyarukirano igicumi mu mujyi wa Byumba rwagati ushakishe kabisa ubundi tugende tugufasha no kwamamaza bijye bitandukanye amakuru rero tuzanye muri iki gitondo na yahe bamwita president w'ikipe ya Gasogi United Kakoza Nkuriza Charles cyangwa se Kenisi uyu nguyu rero yongeye kwibasira imisifre cyangwa se yongeye kwikoma imisifre yunga muryo yavuze yibasira komiseri ushinzwe imisifre bamwita Rurangirwa Aaron amusaba kujya mu yindi mirimo akava mu mpira w'amaguru nyuma y'umukino w'umunsi wa 28 wa shampiyona warangiye AS Kigali itsinze Gasogi United ibitego biri kuri kimwe uyu mugabo yongeye kwikoma abasevuzi batamubaniye abiciye mu kiganiro rirashe cya Radio 1 gitambuka kuri Radio TV 1 yagize ati nuko abanyarwanda tutagira umuco mwiza wenda akaba yakwegura bitewe n'impamvu runaka nakifuje ko mu matora azabaho yaba umuntu wa mbere nibaza niba Rurangirwa iyo arebye ibintu biba bitamutera isoni ameze nka wa mugabe kazi w'umutsindano niba ananiwe agent ushobora kuvuga uti se what's going on ibi ni ibintu kuko ndakubwiza ukuri nuko abantu bavuga bakaba Gasogi ku Gasogi ubaza imikino Gasogi yambuye iyo kipe yakaba yoboye champion oya bashireho urebe nawe uvuge nubwo wuri gita kugeza naho impinja kwatsenze igitego cyiza murwa undati oya AS Kigali tsinda igitego cyawo rujimwe tupu uyu byo biravuga ati ku muntu afite iki kibazo ntabwo turi mujye muri ayo magambo menshi twebwe ahubwo ibi ngibi bitwereka ariko birasaba yuko ibiri amahiri uyu munsi ntawe twabibaza ko Fedisa nka iri muri reka nkomeze baze mbwira aba bantu kuko tugeze mu ntanga marara ntabwo ari ikigaro cya discussion no kure ko umuyobozi wa Gasogi akabanza akabonega bo n'imigambi muvandimwe Aaron ukuri niba wumva utagira isoni uri mukuru imyaka ufite irahagije giraho isoni kabisa umwaka utaha bana guhatira kugaruka muri excom uzabasa uti ndagiye ngiyewe ndumva rwose ibyo nakoze birahagije pressure numvise nakaga nateje karahagije tuve mu maranga mutima komisiyo arbitrage haba muri staff muri federasiyo uzatorwa rwose kuyora federasiyo hari ibintu agomba kureba arbitrage ibi bintu sino nk'ubu ngubu hari umuvandimwe wanditse rete gusa nkawe ndabasaba kuva muri competition bise byabaye kuri vision ejo sinari impari ariko nshingiye ku irete mbonye vision yanditse ishora ko nabyo bitarabaye sawa numvise umuntu witwa Kanavaro sibyo ngo witwa Kanavaro irubavu avayo avuga ati Rurisa ntutubani ariko nkibaza ubundi Rurisa yagabanye gusifura match za Rutsiro asifuye match ya mbere ya Rutsiro ibyabaye yarabyumvise ikipe irimo irahatanira kutamanuka ariko da Rurisa ari mubeza dufite ni international da so bwa mbere president wa Gasogi United yavuze kuri ibibazo bihora bitangwa muri Ferwafa ariko abasevuzi bakabyitambika nibigira aho bigera kubera izindi nyungu bakura Makenis avuga ko ashingiye ku myaka Rurangirwa rona afite agashingira ku buremere bw'inshingano afite no ku bindi bikorwa bya sport abamo adapfa kubona umwanya wo gutunganya ibintu biri mu misifurire Rurangirwa Aaron nawe ari mu bari batanze ubwegure bwa umuhundura yo kwegura kwakoze n'abayobozi benshi muri Ferwafa ariko nyuma yo kubisabwa na bamwe mu bamukuriye aguma ku mwanya we byatewe nuko iyegura umubare w'abagize komite nyobozi y'ishyirahamwe wari guhita uba muto ku bashobora gufata ibyemezo bityo igaseswa burundu kandi agomba kubaho igihe cyo gutegura amatora no kuba ibikorwa bitandukanye bikomeza nk'ibisanzwe nyuma kuvuga ku ikipe yagarutse kuri Gorilla FC yahagamye Rayon Sports ikayibuza amahirwe yo kuguma guhatana igikombe cya shampiyona benshi bari bawufashe nk'umukino iza guhabwamo amanota
nyuma y'imikino 28 maze gukinwa muri championnat gasoye United iri ku mwanya wa 8 n'amatora 39 nyamara yarigeze kugera mu myanya 3 ya mbere ni mu gihe umwanya wa mbere ufitwe na Kiyovu Sport ifite amanota 60 ngayo nguko rero amakuru abaramutse aravugwa mu mikino ariko kandi sinabura kukubwira ko ishyiramwe ry'umupira maguru muri Afrika CAF ryashyize Mukansanga Saliman ndetse n'uwikunda Samuel abanga bana basifuzi b'abanyarwanda mu basifuzi bayo b'abanyamwuga imuza amashyiramwe y'umupira maguru ku mugabane wa Afrika CAF yashyize abanyarwanda babiri Mukansanga Saliman na uwikunda Samuel ku rutonde rw'abasifuzi b'abanyamwuga 2025 mu tumwe ishyiramwe ry'umupira maguru mu Rwanda Ferwafa ryashyize ku rubuga rwayo rwa Twitter ryatangaje aya makuru ko abasifuzi batoranyijwe na CAF wowe igerageza komeza ukore subscribe ukomeza udukorere share like ndetse na comment aho ngaho ni ku Segonda TV ibintu bijye bigenda neza cyane tuze gusubira mu yandi makuru abagenda avugwa cyane gusa gatoya ntago nagende nakubwiye ko papa wa Lionel Messi uyu nguyu yaje kuba atera utwatsi cyangwa se ahakana inkuru zivuga ku muhungu we nizihe rero mu minsi ishize uyu mugabo ubwo uyu mugabo yari yagiye hariya muri Saudi Arabia ndavuga Lionel Messi ubwo yari yagiye muri Saudi Arabia inkuru zakwirakwiye zivuga ko yabagiye gusinya n'ikipe hariya muri Saudi Arabia ariko George Messi akaba umubyeyi n'umujyana w'umunyabigwi ukina ikipe ya Paris Saint-Germain ukomoka muri Argentine ubwo ndavuga Lionel Messi yaje kuhakana amakuru yuko umuhungu we mwaka utaha w'imikino azakina muri iki gihugu cya Saudi Arabia n'inkuru yaje nyuma yuko ibinyamakuru bitandukanye mu France bitangaje ko Lionel Messi yamaze gutandukana na PSG atazakomezanya nayo mu mwaka utaha w'imikino cyane ko amasezerano yazaba narangiye ibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP byatangaje ko uyu mukinnyi mu mwaka utagomba kwerekeza muri Saudi Arabia mu ikipe ya Al Hilal kuri miliyoni 522 z'amayero se akaba yabiteye utwatsi aho yavuze ko hazaza huyo rutayizamu hazamenyekana mu gihe uyu mwaka w'imikino uzaba urangiye ati nakomeza ko nta kintu na kimwe kizemerwa kizafatwaho umwanzuro cyangwa ngo gisinywe mbere y'uko uyu mwaka w'imikino urangira Al Hilal ikafuza kugura umukinnyi w'imyaka 35 ngabe yajya muri iyi shampiyona yaruka gutwara na Cristiano Ronaldo we wagiye muri Al Nassr aho agiye gusoza umwaka Lionel Messi aruka kujya muri Saudi Arabia bitewe n'amasezerano afitanye yo kwamamaza ubukerarugendo bwabo adasabye uruhushya ikipe ye ibintu byababaje Paris Saint-Germain ikamagarika ibyumweru bibiri akaza gusembabazi akaba yatangiye gukorana imyitozo ndetse n'abandi nyamuneka rero reka dusore zangaha amakuru aramutse avugwa muri iki gitondo mwari kumwe na umuhungu wanyu Mr. Everywhere ndabakunda cyane.